Ni mu masaha y'igicamunsi gishyira umugoroba. Ndi Nyabugogo mu mujyi wa Kigali ahari urujya n'uruza rw'abantu n'ibinyabiziga. Nta ntambwe nyinshi ndi gutera ntarabona abana bazerera. Bambaye ibicocero, imyenda yahinduye amabara kubera umwanda. Bamwe barirukanka inyuma y'imodoka, abandi bashoreranye bafite ibyuma n'uducupa twa kore. Bose baragaragara nk'abari mu kigero cy'imyaka iri munsi ya 15. Ariko se aba bana babayeho bate? Barara he? Babeshejweho n'iki? Hari abo duhuye barirukanka berekeza ahitwa ku giti cy'inyoni. Reka mbegere imbabazi iby'imibereho yabo yo mu mihanda y'ini Kigali, dore ko abenshi bavuga ko baturuka mu ntara. Iwacu ni Rugobagoba, Karere ka Ngoma. Njyewe mu mujyi wa Kigali mazemo imyaka 5, naje mfite imyaka 9. Waje ufite imyaka 9? Ninde wakuzanye? Umuntu wanzanye nazanye n'abandi bana. Icyo navuye yuko mama yashatse umugabo utari we, nakigendera kandi uwo mugabo yaranziraga. Ari tuje ngo guhiganga amafaranga ngo tunarebe n'umujyi wa Kigali uburyo umeze. Naje mfite imyaka 11. Cumi n'ine. We mu rugo kugira ngo mve mu rugo, mama ashatse umugabo mwinjira akajya nkubita ngezeho ndigendera, niko kuza. Naba naravuye mu rugo ari ubukene bwo mu rugo. Iwanyu ndi hehe? Ishoronyo. Ubu noneho aba bana banjyanye kunyereka aho baba, banyujije mu muferege bajya banyuramo iyo birukanka bakwepa inzego z'umutekano. Kwinjiramo ntibinyoroheye, gusa ninjiyemo. Aho duhagaze ubu ni mu rwinjiriro rw'inda y'ikiraro kinini munsi y'ubutaka, naho aba bana bavuga ko bararamo ari benshi. Abana bo mu muhanda bari hano kuri iki kiraro niho barara, bagiye gushaka ubuzima, ibyo bitabo gusyaga. Reka dukomeze turebe uburyo ki umunsi wabo uba wifashe. Iki kiraro cyabaye nk'inzu yabo, cyuzuye umwanda ukunshumurwa n'amazi mabi atemba ava muri ruhurura z'Inyabugogo. Niho bita iwabo, niho bava buri gitondo berekeye mu bikorwa byabo bya buri munsi. Bakora iki muri uyu murwa? Gitondo turabyuka, twamara kubyuka tukambara inkweto, twongera tugahita dufata amakota ya ngaya, dore twaranayatoboye tukajya dufata ibirayi tukajya tugenda dushyiramo, twamara gushyiramo tubyagwa tukajya kugurisha, twamara kugosha tukajya kurya, twamagwaga tugasaka na turarya nimugoroba, twangira kujya tugahita twijya kwiryama. Tugenda tugafata ikarito tukigira munsi y'ikiraro tukirambura tukiryama. Tukagenda tukiryamira nta kibazo, bugacya ubuzima bukagumya bugakomeza. Yego, nubigenda dusyaga ibirayi, niyo nakoreye 1000, ndagenda nkarya modesa nkasigarana ngahe 700. Ubu hari amafaranga ufite ku mufuka ubika ukavuga uti nayabitse nzaguramo igare? Nayasize ku kinyoni. Kenshi na kenshi baba batwirukankana, n'ubu ngubu batwirukankanye, ubu ngubu twari turi kubahunga. Iherezo ry'ubu buzima se ni uko twajya mu bigo tukiga, tukazamera nk'abandi bose, tukazanabaperezida. Ngo uyu munsi mu buzima bw'umwana wo mu muhanda i Kigali ni irihe herezo ry'ubu buzima? Aba bana ngo ntibateganya gusubira iwabo mu gihe ibibazo byatumye baza bitarakemuka. Ibyo bibazo ni ibishingiye ku mibereho mibi y'imiryango yabo, birimo amakimbirane y'ababyeyi babo atuma havuka ibindi bibazo birimo nk'ubukene no kuva mu ishuri. Babuze amafaranga yo kundihira ngo nige. Numva kuko nabivamo mbonye icyo nshaka. Urashaka iki? Uzava mu muhanda bigenze bite? Ariko nashubije amafaranga yabo. Ubu umaze kubona ngahe igihe wayigiye? Igitano. 95% by'abana bo mu muhanda leta yasanze bafite ababyeyi nka kimwe mu byishingira wisaba ababyeyi kwisubiraho, bakita ku nshingano zabo z'ibanze zo kurera. Mpuye na Siteriya Nyiramakoma, ni umukecuru uvuga ko kugeza ubu afite abana 5 b'inzererezi. Yavutse ahagana mu 1939, aracyakomeye. Mu gitambaro cy'umuhondo yambaye mu mutwe, mu gapira k'ikiringiti k'ubururu yambariye ku gitenge bigaragara ko afite isuku, duhuriye mu muhanda werekeza Kimisagara avuye guhaha. N'umwe mu bavuga ko imibereho mibi iri kwisonga mu bituma icyizere kiba gike cyo kuvana burundu aba bana mu mihanda. None se urabona bacika kujya mu mihanda, nangwa se abo bajya mu mihanda n'abatagira shinge na rugero nk'uko mise ndirwa ntambagira na dore ubwo buboga nkabusubiza mu rugo, si ukugira ngo mbone amararanda, kandi nari kuzabona bangaburira, nari mfite abangaburira nkababura nyo. Mbyuka se nkakora iki? Nirwa nerera aho ngaho mu binani nshakisha utuboga two kuzana hano Nyabugogo. Ndowe mu muhanda rwose. Ndowe mu muhanda kuko ntafite kirengerana, yewe ndusha ndetse n'abo bana ba Mayibobo. Mu byo leta y'u Rwanda yimirije imbere harimo gukemura burundu iki kibazo.
Icyakora aba bana nabo baravuga ko hari inzozi bafite mu gihe baba babonye amahirwe yo kuva muri ubwo buzima nubwo ngo batazi amahirwe yaturuka. Ndi kumva niyabaye nize nabo umwarimu. Ndamutse mbonye amahirwe yo kwiga naba afande. Perezida kuko nize. Naba umuganga. Mba numva ko naba perezida. Kubera iki? Kubera yuko nshaka kuyobora u Rwanda. Kugeza ubu mu Rwanda ibigo bijyanwamo abana bo mu mihanda bibarura ko bifite abagera mu 1645. Gusa umunsi ku wundi abana cyane bo mu bice by'ibyaro biyongera ku bandi baba bazerera mu mijyi itandukanye. Ni ryari u Rwanda ruzagira imijyi itarangwamo abana b'inzererezi? Ni ikibazo cya buri wese. Clarisse Karasira, Flash TV i Kigali.